waruzi neza ko stade amahoro ari yo stade ya mbere ndetse nziza muri Afrika y'Iburasirazuba. Ese ubundi waruzi neza ko ari stade mpuzamahanga ndetse yemewe na FIFA. Harabura iminsi mike barirwa ku ntoki ngo stade amahoro bahitaye ku mugaragaro, ibyari inzozi kuri bamwe bihinduka imamu. Mu kwezi ko kwakira uyu mwaka w'2024 nibwo ibikorwa bimwe bizatangira kwakirwa muri stade amahoro yatwaye akayabo gasaga miliyoni 135 z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, angana na miliyari 200 z'amafaranga y'u Rwanda. Amezi 20 arashize imirimo yo kuvugurura stade amahoro itangiye, ubu inari kugana ku musozo. Ubu igikorwa kigezweho nicyo gukora mu byo bise finissage, ubwo no gukora amasuku iyi nzu mbera byombi izakira imikino ya siporo ndetse n'ibindi birori bitandukanye. Iki ni ikiganiro cyiza tujye kubatimbirizamo iyi nzu mbera byombi ikaba gatangaza ku ruhando rwa Afrika mu kwakira imikino itandukanye irimo umupira w'amaguru, handball ndetse n'ibindi birori bitandukanye. Reka mbashimire mwe mukomeje kubana natwe, mbibutse gukanda subscribe kugira ngo mudutere inkunga ndetse mujye mukomeza kubana natwe 5/5. Reka tubatembereze mbahaye ikaze. Amezi 20 arashize ibikorwa byo kuvugura stade amahoro bitangijwe ku mugaragaro ngo hubakwe stade ijyanye n'igihe ndetse hubakwe stade mpuzamahanga yemewe na FIFA no kongera umubare w'abashobora kwitabira umupira w'amaguru ndetse n'indi mikino cyangwa se ibirori bishobora kubera muri stade. Stade amahoro busanzwe yubatswe mu 1983 yubakwa na kampanyi y'Abashinwa ndetse ni stade yatashwe tariki ya 5 Nyakanga 1987. Ni stade yafunguwe n'umukino wahuje ikipe ya Mukura Victory Sport ndetse na Prince Ntwari mu gikombe cyitiriwe Prof Habyarimana. Ni stade yatangiye gukoreshwa mu 1987 ndetse inafite ubushobozi bwo kwakira abafana bagera mu 2025, ubu ikaba yaravuguruwe ikaba ifite ubushobozi bwo kwakira 45,000. Iki gikorwa cyo kuvugura stade amahoro nibigeze abasenya stade amahoro ya kera ngo yose bayirimbure burundu, basigaje inkingi bongereye ubudahangarwa ndetse banongera ubuso bw'istade dore kutanamenya aho stade ya mbere yari ishingiye. Ariko CD ubu wamenya aho winjira muri stade nziza yuje ubwuzu muri Afrika bitewe n'itike waguze. Reka tubatembereze tubereka amarembo yose y'i stade, amarembo y'abanyacyubahiro, abaguze itike ya VVIP, VIP ndetse n'umwanya w'abanyamakuru binjirira ku muryango uteganye n'ahahoze Sport View Hotel. Abafana basanzwe kandi bakwitabira ibirori cyangwa se imikino yabereye muri stade bateganirijwe imyanya 3 yo kwinjiriramo nk'ahateganye no kuri Biki Arena ku marembo ari bakurizigama CSS ndetse no ku marembo ari ku ruhande rwo kwa Rwahama. Mu bikorwa byo kuvugurura stade amahoro ndetse harimo no kuvugurura Petit Stade iyo yanamaze kurangizwa kuvugururwa nyuma y'uko imyanya yo kwicaramo yamaze kugabanywa ikaba imyanya 1000 bitewe n'uko ahara mesikariye yicarwagaho n'abafana basimbuje intebe zisanzwe zo kwicaramo. Ni mu gihe stade amahoro nshyashya ifite imyanya 2 yo kwinjiriramo ku ruhande rw'abakinnyi ndetse ikanagira ibyumba 4 byo kwambariramo bishobora kwambariramo amakipe anatandukanye aritabira imikino yo ku munsi umwe. Ikoranabuhanga rya stade ryamaze gusasiza isi yose yatunguwe n'iki gikorwa kidasanzwe cy'ubutwari cyakozwe n'igihugu cy'u Rwanda gikomeje gushyira imbere imyidagaduro n'inyubako zidasanzwe zirimo nka Biki Arena ndetse n'ibindi bitandukanye birimo n'iyi stade y'ubudasa ku rwego rwa Afurika n'isi muri rusange. Iyi stade kandi ifite icyumba cy'ikoranabuhanga kizwi nka VARE kigenzura bikomeje kubera mu kibuga kinatanga amakuru ku musifuzi wabushidikanya ku makosa ashobora kubera imbere mu kibuga rwagati. Ni ikibuga gikomeye cyuje ikoranabuhanga kinafite kamera enye mu kibuga, imwe ifata amashusho maremare indi gafata amagufi ndetse izindi ebyiri zigafata amashusho yo ku mpande zombi. Ni kamera n'ubundi zemewe na FIFA nayo itegeka kugira byibuze kamera enye mu kibuga zifashishwa na control room gukontrola ibikomeje kubera mu kibuga n'amakosa ashobora gukorwa n'impande zombi mu bakinnyi bahangana n'intsinzi muri shampiyona runaka cyangwa se ibindi bikorwa bishobora kuba biri kubera muri stade. Iyi stade ikomeye cyane ifite ubushobozi bwo kwakira 45,000 by'abafana bitabiriye umukino ushobora kubera muri stade cyangwa se ikirori runaka. Inafite ikindi kibuga hanze gishobora kwifashishwa igikorerwamo imyitozo n'ikipe imwe
yitegura umukino wakinira stade rwagati. Ni ikibuga nacyo cyubatse neza kigizwe na tapi ndetse n'umucaca mwiza ugezweho nk'uwo muri stade Amahoro mu imbere ngo ufite ubushobozi bwo kugendera kuri kondisiyo zihinduka ry'ikirere. Mu gihe ibikorwa byo kubaka stade bikomeje kujya imbere ndetse bigana ku musozo, nk'uko mubibona ibintu byose byararangiye, intebe zamaze kugezwamo, amarangi arasigwa ndetse n'ibindi bikorwa by'ingenzi hafi ya byose byararangiye, hasigaye udukorwa duke ndetse no gutaha iyi stade mpuzamahanga ndetse igezweho muri Afurika ku gihugu cy'u Rwanda. Ni stade nanone yateguwemo ibiro by'abashinzwe umutekano, amasoko agezweho acuruza ibyo kurya ndetse n'imyambaro y'ibijyanye na siporo, mu rwego rwo korohereza abitabiriye ibikorwa byabereye muri iyo stade. Andi makuru tubafite kuri stade iteganywa gutahwa byeruye n'abanyarwanda bose n'inshuti z'igihugu cy'u Rwanda, nuko ibiro byo gutaha iyi stade bishobora kugaragaramo umuhanzi Bruce Melody ndetse n'umuhanzi Shaggy wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bose bafatanyije mu ndirimbo bise When She's Around yakunzwe n'abatari bake mu gihugu cy'u Rwanda, ku mugabane wa Afurika, ku mugabane w'Uburayi ndetse n'ahandi hose ku isi. Tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu kandi cyanyu, twongeye kubashimira mwe bashije kubana natwe. Reka tubibutse gukanda subscribe ndetse no kunzogera kugira ngo mujye mukomeza kubona ibiganiro ndetse n'amakuru tubagezaho bigezweho kandi binogeye amatwi, mukomeze kugubwa neza.